Bakiri aho waparitse Angelina Jolie, Maleficent, ari naryo zina rya filime, ngo baje gutwara ubwami bwe, nako ubwarinda bwa Mowazi. Go no further! Utibeshya kurenga aho ngaho. A king Umwami does not take orders. ntabwo abuhabwa amabwirizwa n'ikintu nkawe gifite amababa. Abasirikare basekamo. You are no king to me! Ntabwo uri umwami kuri gira umwami ku bandi gasuzuguro. Bring me a head. Mama, nzanira umutwe w'isha bataliyani mu cagingi. Urebe filime sasa, baje gukina n'umurozi. Wowe bakina nawe ntabwo bamuzi, ni Maleficent. Nakubwiye 6 nta gihombo kiba kirimo. Arise and stand with me! Mujyejuru muhagarare nanjye. Arise and stand with me, arababwira. Hatangira kuza umutingito, hatangira kuza umutingito. Urabonetse gatoya sha, hatangira kuza umutingito. Dore ngo haravaho imizi y'ibiti, dore ngo arakomanda ibiti byose ngo bimujye inyuma. Ni umurozi. Ngo bino biremwa byo muri Mowazi byabanaga neza kandi mu mahoro, azanye za ngabo z'umwijima. Dore ngo birebamo za ngurube z'ishyamba n'abasirikare bo baje gushyira nawe ntabwo bamuzi, ni Maleficent. Turore, dore ngo aravanaho ibiti n'imizi yabyo, bikoramo za dragon. Mwami yikangamo, wayobye peti yangu. Dore ingabo ziravansa, nawe yabwiye ingabo ze ngo avanse. Araka Angelina Jolie yajejwe Maleficent, 6 nta gihombo kiba kirimo we ku giti niho zisangwa. Dore ngo arimanukira avayo n'amababa, dore ngo arabukubura ubugabo, dore ngo arabuhindamo ubudeyi. Kinubi, ibiti byikoramo za kinubi, ibiti n'imizi mu bugabo ndahuranya soka gasiya humura mfite amababa wagira za metalike. Dore ibiti mu ntambara, dore imizi we, nakubwira cyari mireya rugamba we. Bayise Maleficent, abandi bazawafi.